Ibihe byiza kuri mwebwe mwese mukomeje gukurikira Deep Secret TV, amahoro y'Imana akomeze abane namwe aho muri hose mu mpande enye zose z'isi, kandi Imana ikomeze kubaha umugisha gukomeza kubana natwe. Nibyo gaciro kenshi kandi namwe muraba gaciro kuri twebwe. Polisi ikorera mu karere ka Rubavu yafashe umusore w'imyaka 21 y'amavuko, yafatanye inzoga zihenze za rikeri yambukanaga azinjiza mu Rwanda, yari yazishe mu myobo yari yakoze mu modoka kugira ngo hatazagira uzibona. Umusore witwa Prince Tresor Kayigire yafatanywe n'imodoka irimo amacupa 61 y'inzoga zihenze. Inzoga ukahita ariyo zifatanywe ku itariki ya 26/2021, yari yazishyizemo amacupa 61 y'inzoga zihenze zirimo Hennessy 9, Gordon 25, Absolute Vodka 9, Sandman 10, Champagne 5, Cointreau 1 na Jack Daniel 2. Ishami rya Polisi y'u Rwanda rikorera ku mupaka rishinzwe kurwanya magendu rivuga ko izo nzoga zifite agaciro k'amafaranga y'u Rwanda 666,500, naho imisoro yazo ikaba ifite agaciro k'amafaranga 797,335, naho yose hamwe akaba ari 1,143,835. Gusa uyu musore avuga ko iriya modoka atariye, ahubwo asanzwe akora ibikorwa by'ubukerarugendo, akaba yashakaga kujyana abazazamuka Ikirunga cya Nyiragongo. Agarutse mu Rwanda asanga umugore Igoma utwite ufite imodoka amusaba kuyimwambukiriza. Yagize ati "Nasanze umugore utwite ansaba kumwambukiriza iyi modoka, ambwira ko ninyigeze mu Rwanda nsanga umuvandimwe we akama amafaranga. Namusabye nimero ye y'uwo muvandimwe, ambwira ko ninambuka uwo muvandimwe anyibwira kuko iyo modoka arayizi, ndetse ansaba nimero yanjye ya telefone." Avuga ko ubwo yari amaze kwambuka yagiye guteza kashe kugira ngo yinjire mu gihugu, aribwo umupolisi yamuhagaritse agasaka muri ya modoka yari atwaye bagasangamo izo nzoga. Kayigira avuga ko atuye Kigali atarasanzwe azi uburiganya nk'ubwo ngubwo buba mu kwambutsa magendu. Icyakora yemera ko yakoze ikosa ryo kudakoresha ubwenge ngo agire amakenga, akavuga ko yiteguye gutanga amakuru yose polisi ikenera abamukoresheje bagafatwa. Umuvugizi wa polisi mu ntara y'Iburasirazuba CP Bonaventure Twizerimana avuga ko ibyo Kayigire avuga ari amatakira ngo yi, kuko imodoka akazi ko gutwara magendu ikamazemo igihe kirekire, harebwe n'uko hongewemo imyanya yo gushyiramo ibyo bicuruzwa. Akavuga ko imodoka yafashwe kubera abaturage batanze ayo makuru. Ati "Turasaba abaturage bose, turasaba abantu bose bambutse magendu kubireka, kuko amayeri bakoresha yose twayamenye, baba bahimba ibyumba mu modoka bidasanzwe kugira ngo babone aho babihisha, baba abanyura mu zindi nzira zitemewe hamwe n'abanyura mu nzira z'amazi, byose turabizi, kandi iyo bafashwe bahanwa n'amategeko kandi bakanahahombera." Ngayo nguko rero, reka dukomeze tubashimire mwese mukomeje kubana natwe. Nyaboneka mwirinde ibintu binyuranye n'amategeko, mwirinde ibintu bibagusha mu manga, urumva ni igihombo gikomeye, amafaranga ari muri miliyoni arengaho ahombye, ndetse urumva ko barashyiraho n'ibihano ntabwo byabura, urumva ni igihombo gikomeye, urumva ko ibintu bidaciye mu nzira itunganye ntabwo ari byiza. Reka mwifurize kugira amahoro y'Imana, aho dukurikiye rero Imana ikomeze ibahe umugisha.